ni inkuru zigera kuri ebyiri nje ngo tuganireho. Muri Kenya, perezida w'iki gihugu William Samuel Ruto yatanze umucyo ku kwemera kwakira abanyamerika banduye icyorezo cya Ebola. Ndaje ngo tubiganireho, gusa siyo nkuru gusa tugiye kuganiraho, kuko muri Kinshasa abantu batazi batwitse restaurant bavuga ko ari ya Joseph Kabila wabaye perezida w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. The Bengals yana ini The Quick Times News, we kiri gusabwa no kujya hasi hari subscribe ugakandaho, ubundi tugakomeza kubana muri gahunda zitandukanye. Muhaye ikaze. Nyuma yuko abaturage ba Repubulika ya Kenya bahagurutse bakigabiza imihanda bamagana umugambi wa guverinoma yo kwakira ikigo kizajya kivurirwamo abanyamerika banduye Ebola, cyangwa kigakurikirana bahuye n'abanduye iki cyorezo. Nyuma kandi yuko urukiko rwitambitse iyi gahunda, byabaye ngombwa ko Perezida William Samuel Ruto haguruka agatanga umucyo kuri iki kibazo. Mu kiganiro yahaye abanyamakuru ahitwa Wajir State Lodge, Perezida Samuel William Ruto yavuze ko ubuzima n'umutekano by'abanyakenya bikomeje kuba ibyo gushyira imbere mu rwego rwo kwitegura kurwanya ikibazo cya Ebola. Avuga ko guverinoma irimo gufata ingamba zose zikenewe zo gukumira, gutahura no gucunga ibibazo byose bishobora kubaho mu gihe ishimangira ubuyobozi bwo gusubiza inkunga y'abafatanyabikorwa mpuzamahanga barimo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Perezida Samuel William Ruto yakomeje avuga ko ubufatanye bwa Kenya na Amerika bumaze imyaka ibarirwa muri za mirongo, kandi bwagize uruhare runini mu gushyigikira guhangana n'ibibazo bikomeye by'ubuzima rusange bw'abaturage, birimo virusi itera sida COVID-19 ndetse n'icyorezo cya Ebola. Mu magambo ye yagize ati, ikigo cya Kato kiri gushyirwa mu birindiro by'igisirikare cyo mu kirere bya Laikipia ku nkunga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ntabwo ari umwihariko cyangwa ikidasanzwe, ariko ni kimwe mu bigize gahunda yagutse yo kwitegura y'igihugu. Perezida Samuel William Ruto yongeyeho ko ari kimwe mu bigo 23 nk'ibi biri ku rwego rwo kwitegura guhangana n'indwara z'ibyorezo, birimo ikiri mu bitaro bya Kenyatta i Nairobi, ibitaro bya polisi y'igihugu biri Nairobi, ndetse na Moi Teaching and Referral Hospital iri Eldoret, ibitaro bya kaminuza ya Kenyatta, ibitaro by'icyitegererezo n'ubushakashatsi na biri Nairobi Kiambu, n'ibitaro bya Alupe biri Busia, ndetse n'ibindi bitandukanye. Yashimangiye ko izi ngamba zigamije gusa kubungabunga ubuzima rusange no gushimangira ubushobozi bw'igihugu bwo guhangana n'ibihe bidasanzwe by'ubuzima. Avuga ko ubufatanye nk'ubwo bwagaragaje ko ari ingirakamaro mu gihe cy'icyorezo cya COVID-19. Benshi mu banyakenya ariko bashinja guverinoma gushyira imbere inyungu z'amahanga aho kwita ku mutekano n'ubuzima bw'abanyakenya, aho batumva ko igihugu kidashaka kwakira abaturage bacyo bakekwaho cyangwa banduye Ebola, ariko igihugu cyabo kigaha ikaze icyorezo gikomeje guhangayikisha isi ku butaka bwacyo. Ibi rero Perezida Samuel William Ruto abitangaje n'ubundi nyuma y'iminsi mike abaturage bari mu gihugu cya Kenya bigabije imihanda yari muri Kenya, bari kwamagana umugambi wa Leta ya Kenya wo kwakira gufata cyangwa se kwakira abanyamerika bagaragayeho icyorezo cya Ebola, cyangwa se abahuye nabo bakekwaho icyo cyorezo cya Ebola. Ibi rero abaturage niba byumva, dore ko n'urukiko rwanze guha guverinoma uruhushya rwo kugira ngo bakire abanyamerika. Ubwo rero bigatuma n'ubundi n'abaturage batari kubyumvaho kimwe na guverinoma.
Perezida Samuel William Ruto rero ku munsi w'ejo yabishyizeho umucyo, bigaragara ko guverinoma yose ishyigikiye kuba bakakira aba barwayi ba Ebola, nubwo n'ubundi urukiko rwanze gutanga uruhushya rwo kugira ngo bakirwe. Ase ubwo agakomeza no kuza kwibazwa niba baza kubikora urukiko rutabyemeje, dore ko ari rwo ruha guverinoma uruhushya kugira ngo bagire imyanzuro bashyira mu bikorwa. Ubwo rero mu kiganiro Samuel William Ruto perezida w'iki gihugu yatahaye abanyamakuru yitwa wa G-Stat Lodge, nibyo yaganiriye nabo, avuga ko n'ubundi ubufatanye bwa Kenya na Amerika bumaze imyaka ibarirwa muri za 40, avuga ko bwagize uruhare runini mu gushyigikira no guhangana n'ibibazo bikomeye by'ubuzima rusange bw'abaturage, birimo virusi itera sida, corona virusi cyangwa se COVID-19, ndetse n'iki cyorezo cya Ebola n'ubundi. Rero avuga n'ubundi ibigo bizajya byakira aba barwayi ndetse n'abandi. Ubwo rero turakomeza gukurikiranira hafi byari muri Kenya, gusobana ko bitaza koroha habe na gato ku impande zombi zitari kumvikana, ngo ndavuga abaturage ndetse na guverinoma ya Repubulika ya Kenya ndetse n'urukiko rwariya, n'urukiko rukuru muri Kenya narwo rutari kumva impamvu yo kwakira abimukira, dore ko abaturage bavuga ko igihugu cyanze kwakira abaturage bacyo, ariko Kenya yo ikaba igiye kubakira. Ubwo turakomeza kubakurikiranira turebe uburyo bikomeza kugenda hariya muri Kenya. Gusa kandi si muri Kenya gusa nkuko nabikubwiye, reka tujye no mu gihugu cya Kongo. Muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abantu batamenyekanye batwitse resitora yitwa Kanya iherereye mu masangano y'imihanda ya Tombalibaye na Marshe muri komini Gombi hafi y'umujyi wa Kinshasa, hagati y'ijoro ryo ku cyumweru rishyira kuwa mbere mu gitondo ku itariki ya 2 Kamena, hari ku munsi w'ejo. Nk'uko byatangajwe n'umuzamu wo mu nyubako bituranye, ngo byabaye mu masaa 8:30 z'igitondo. Uyu namakuru yahaye iginyamakuru cyandikirwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cya Actualité CD, agira ati abo bantu b'ibyigomeke bitwaje imbunda ndetse n'ijerekani ya lisansi batwitse resitora ya Kanya bitwaje ko ari ya Joseph Kabila. Inkongi y'umuriro yibasiye igice cy'inyubako, yangiza ibintu byinshi, intebe nyinshi, ibinyobwa n'ibikoresho bitandukanye byakongowe n'umuriro. Nyamara igikoni ntabwo cyagezemo umuriro, bityo bigabanya urugero rw'igihombo nyiri Kanya yahuye nacyo. Resitora ya Kanya iherereye hasi mu nyubako inakoramo televiziyo ya Tele 50. Kuri iki cyiciro nta tangazo ryashyizwe ahagaragara ryerekeye umwirondoro w'abakozi ibi cyangwa impamvu nyayo zabateye kubikora, nk'uko bimeze hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Gusa abakozi ibi bivugwa ko bakekaga ko iyi resitora ari uwahoze ari perezida w'iki gihugu Joseph Kabila Kabange, wayoboye iki gihugu kugeza mu mwaka wa 2019 abo mu mwaka wa 2026. Ubwo rero nugutegereza tukareba uburyo biza kugenda, nimba hari itangazo naho riza gusohoka. Ubwo nirisohoka turaza kubabwira uburyo bimeze. Ni Benga Oziana, ini The Quick Times News. Turashimira ko mukomeza kubana natwe kandi mukomeze kubana natwe kugira ngo mumenye byinshi kurushaho. Amahoro y'imigisha Nyagasani atanga bikomeze bane nama.